Yego, satelite za Ruda zirimo kwirodinga. Yego, turabakira mwese ingunga imwe. Yego. Ndabona ndabona abantu benshi bampamagaye bampamagaye banyandikira banyandikira kuri satelite amakuru aratsutsikana ngo iperereza ryakozwe ku mugabane wa Afrika ku migabane ya Amerika yombi n'Asia n'Uburaya na Australia migabane yose ku isi yose mubumbe wa Nyagasani ngo mwakoze iperereza mushaka kumenya umuntu ukunzwe n'abanyarwanda n'abanya East Africa n'abanyafrika n'abaturi isi ku makuru ari kungeraho baravuga ngo mbafatiye ibendera perezida nyaperezida w'umunyapolitike mwiza w'amahoro niyo mpamvu maza yanjye nababwiye ko ndi umunyapolitike mwiza w'amahoro uburyohe bwa bose kandi uburyohe bwiza bw'ibihekane kandi bwiza cyane budatera diabete haba umunyapolitike mwiza kweri kweri yego yego ambasada waruda ambasada waruda uhagarariye mu bubanyi n'amahanga byifashe bite hose uko ziperereza imbere mu gihugu cyane cyane amakuru aturuka imbere mu gihugu cya Repubulika y'u Rwanda muri gusoma urusaku iyo mu mahanga byifashe bite ambasada 23 byifashe bite yego yego ambasada muhima kumera presida barafinda dukomerane twese hamwe ambasada muhima ni uwe mu presida ukunzwe n'abantu bose ku isi yego yego murakoze cyane gusakaza ayo makuru kuko abantu benshi barimo kumpamagara bambwira ayo makuru atariho ivumba atariho umukungugu nawe none yazanye mu mbumbe yave muzini muzingu yatangarize abatari bakayumvisha nabo bafate ku musogongero w'amakuru y'imvaho ku isi yose iperereza nabashije gukora n'abantu benshi navuganye nabo ku migabane yose y'i Buraya nta muntu ukunzwe nka Barafinda Sekikubo Fred yego yego ni byiza cyane yego umugabo utasanga anirwa mu ijambo niwe mugabo wavuze ati amaherezo yabo muri FPR Inkotanyi bagiye gukubita amabuno yabo hasi bamanitse amaboko yabo hejuru n'amaguru hejuru bagakubita amabuno yabo hasi ngo bingo pingo pa bakemera icyaha bagasaba abanyarwanda imbabazi ko babahemukiye mu buryo buna buriya ubugaragarira amaso n'ubutagaragarira amaso ubwa gisiviliya n'ubwa gikomando yego wakomeza asaba imbabazi ngira ngo murabona ibyo Barafinda yababwiye byose byamaze gusohora nimutegereze mwakunda Barafinda mwamurwanya perezida nyawe orijinari w'umwimerere intumwa ya rubanda umuhanuzi w'ukuri w'amahoro umuruda mukuru utamwemera mwamwita amazina arabayobora Barafinda komerezaho yego yego kadukomereza aha namwe mukomerezaho kandi bose babyumva bivuge gahoro babyumvirize cyane kuko twe turavuga bikumvikana muri ruda ariko abamukeba bacu baravuga ngo rikijyana kandi ntirigereyo abantu ntiribagereho nta nubwo ryumvikana muri rubanda ni wowe perezida ukunzwe n'abanyarwanda bamoko yose bahantu hose ari abo mu gihugu ari n'abo hanze bose intero ni mwe Barafinda Sekikubo perezida 2024 most welcome.
thanks. Thank you very much indeed. It is my great pleasure. Murakoze cyane rwose kuba mudutangarije ayo makuru kwisi yose agiye kwihuta. Turimo kuvuga bayakurikirana kuri satellite za Ruda. Abaruda bose bari tayari bari no gusogongeza bumvisha nabata raba Ruda badafite code za Ruda. Tukabwira n'abatarafata code za Ruda bitabire kuzifata bajye bareka gusogongera. Bajya kuvumba kubandi kusogongera bavumbye kubandi bajye bayibonera makuru atari hivumba atari ho mukungugu direct aturutse kuri satellite muri headquarters z'abaruda kwisi yose.